Nze mbasuhuze mwese mukurikiye Ni Gute Rwanda, bashishikariza kubanza mukaza kuri channel yacu mugakora subscribe. Ni Gute Rwanda, kuri subscribe kandi no kunzogera abagezweho video zacu zose. Uze kuri Twitter yacu Guteni ukore follow, uze kuri Facebook ukore like, uze no kuri Instagram yacu ukore follow. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu wafata ifoto ukayishyira kuri Instagram ukoresheje computer. Urabona iyo kuri Instagram nta namwe bakwereka ngo shyira ifoto kuri Instagram, so ukeneye kuyishyiraho mu buryo butandukanye n'uburyo usanzwe uyishyiraho ahandi kuri telefone. Tumenyereye kuyishyiraho dukoresha telefone, reka ariko mbere ku buryo ukoresha machine kugira ngo uyishyireho. Urashobora kuza ukabanza ugasoma iyi nkuru twashyize ku rubuga rwacu ni gute.co.rw. Ni gute nashyira ifoto kuri Instagram nkoresheje mudasobwa, cyangwa se ukareba iyi video yacu unadufashe usharinga ku bantu benshi. So reka dutangire. Mbere na mbere ikintu ukora urabanza ukajya kuri Instagram. Iyi nkuru ndaza gusiga link yayo muri description, ushobora kugenda ukayisoma cyangwa se ukareba video yacu, ariko turagushishikariza kuyisoma kuko harimo ibindi bintu byinshi tutari buvuge hano. Mbere na mbere urabanza ukaza kuri instagram.com nk'ibisanzwe. Noneho ukaza bitewe na mashini uri gukoresha, niba uri gukoresha browser ya Google Chrome, urashobora gukora F12 ugakanda kuri buto ya F12 cyangwa se ugakanda right click. Nukanda right click urahita ubona hano hasi hari inspect ukandeho. Nukanda kuri inspect urahita ugera ahita haza akantu kameze gutya. Ubu kandi hano kuri aka kantu kameze nka telefone, nukandaho urabona bino birahita bihinduka. Uhita ukora right click refreshing hano hejuru. Muri refreshing urahita ubona hano habaye nka telefone, ukandeho. Nukandaho haraza aho ushobora kubona ifoto. Ugende ukadufata iyi ngiyi, ushaka ko yose igaragara, ngira kano kantu kaza ukagira next, then ugashyiraho caption. Ni igisobanuro cy'iyo foto. Ushobora gushyiraho na hashtag ni gute kareba ko iza n'ibisanzwe ikoreshwa cyangwa se ari inshyashya iri gucreatinga. Kaza ukagera kandi ukagera share. Urabona ahangaha gushyira ifoto kuri Instagram bimeze nka telefone, ariko nanone ubanza kuyihindura mu buryo bwa telefone. Iyi foto urabona igiyeho, then ugahita ukuraho kano kantu ka telefone ukarefreshinga bigasubira uko byari bimeze. Ukongera bigasubira mu buryo bwa mashine. N'iya foto urabona isigaho akantu kagafunga, ugakomeza ibindi. Ni ibyo ngibyo, ntabwo bigoye, ni utuntu tworoshye, nawe ushobora kutwikorera. Murakoze cyane gukurikirana iyi video. Ushobora kuza ariko nanone ukaza ugasoma iyi nkuru, harimo amafoto agufasha, ugasoma n'izindi nkuru nyinshi zitandukanye, amateka ya mudasobwa, ubushobozi bwa mudasobwa, ni byinshi cyane ushobora gusoma ku rubuga rwacu Ni Gute Rwanda, ni gute.co.rw. hariho inkuru nyinshi ushobora gusoma zikagufasha kugira ngo umenye ibintu byinshi cyane. Ndaza gusiga link yarwo muri description, ushobora kujyaho ukareba. Ukaza hano kuri subscribe kuri blog, ugashyiramo email yawe, washyiramo email yawe ugakora subscribe, uzajya ugezwaho inkuru hose dushyira ku rubuga rwacu. Murakoze.